ubwo iyo wirirwa mu rugo nta kintu uri gukora ubamba nta soni ufite. Mfite ikibazo njyewe ubu. Ufite ikihe kibazo? Ikibazo gikomeye cyane. Kihe se nyine? Nagiye mu itsinda ndijyamo 250. None nabuze ahantu nyakura. Mu itsinda? Yego. Rya rindi urimo se? Rya rindi nkorera aho hirya. Ubwo se ayo mafaranga yose wayakoreshaga ikira? Mfite umugore n'umwana. Ahubwo nuko nari narabigurisha ariko ndabikubwiye. Nyine nzakwereka umwuzukuru muri iki cyumweru. Ubwo se kuki utabimbwiye utera inda ukaba ubimbwiye ugeze aho rukomeye? Uje ndaza kumukwereka. N'ubu ngubu uko fone yewe nayiriho natamuhamagara akahitaza. Ariko sha abasore b'iki gihe nuko musigaye mumeze. Ahubwo mbwira. Turabigenza gute kugira twishyurira tsinda. Harimo abagore bishinze banye. Tsinda se ayo mafaranga nayariyeho. Nise umuceri natanye ubu wawuguze. Kara kanusu niko wazanye undeshyarishya. Si wabyiyore ibintu byakomeye. None Jeze uko nabipangaga. Numvaga siko. Dufite inkoko na magana abiri. Siko. Twagurishamo nk'inkoko 50. Neza inkoko 50 zizabamo 100,000. Noneho tukajya tugurisha na rya gare. Nubwo nta kintu kidufasha. Agurisha igare ryanjye mwana. Sigaye nikorera imyumbati, ibitoki, nta kintu tukiri twarigurisha. Rero ibi ngibi nibyo bavuga ngo kubyara imburagihe gutera inda bitateganyijwe nibyo bituma bidindiza iterambere. Nubwo nk'iyo utajya kubyara abo bana ntabwo uba usabye kugurisha izo nkoko 50 n'igare. Urumva izo nkoko hari kuzavamo ikintu kiguma kiduteza imbere. Uri kumva? Zagura izindi. Niyo mpamvu rero bumva babuza abantu kubyara mu gihe bitemewe. None se nk'ubwo ngubwo iterambere ryo mu rugo urarishenye. Izo nkoko ndazitanze, iryo gare ndaritanze. Nibishira ntabwo wakagombye. Ubwo si wakashimye kuko nakuzaniye umwuzukuru. Ukane ni mwereka umwuzukuru. Umwuzukuru se ni igikumwe mwateye, ni inzu ufite wamuteye indabyarira iwabo ngo umwuzukuru. Icyo nakuzamo isambara ipfa mu gatoboto. Nzayiguha ubwo nyine nuko tugomba kugurisha izo boro nakubwiye nyine bya biceri biboneke twishyure bari abagore batanye. Aryo umunsi ni kuwa kangahe? Umunsi ni kuwa 3, ejo ni kuwa 4, ni ku munsi w'isoko. Arya isoko ryo mu Kinini rirema kuwa 4. Kuwa 4. Ubwo rero wowe ubwo ngiye kubyigaho turebe ukuntu ejo nyine twabijyana nyine, ariko n'ikindi gihe ujye utereta ushyiramo no kwirinda, ntugatereta ugenda wangiriza abana b'abandi. Twari twirinze. No mwakoresheje agakingirizo se? Ubwirinzi bwo muri no misinzi umenya wabo karatobotse se? Umenya ubwo barabudaye butobotse sinzi. Oya ibyo bintu haba agakingirizo haba nako ntago ari byo. Ntago urakura regura icyana cyejo wajyana icyana cy'inyoni cyejo bundi koko ibyo bintu ubigiyemo ngo bigende gute? Byarangiye nyine tubye. Ngo wabyemera. Ubu ngubu ushubije hasi ngiye kugurisha ibyari bintu buse nzasigara n'igiki. Naribi genda urebe ko wazana amazi. Mama wabona ayaza kutekesha. Unitegura. Ibyana by'iki gihe mana yanjye kujyaho bigashingaza mu muhanda n'abakobwa b'abandi. It was at this moment he knew. He fucked up.
karabikona tamuka umeze bite ese agatotsi kantwaye wanambwira ko tujya hahandi ya gahunda twari dufitanye nicaye amasaha ndi kuyabarira nayabariraga noneho ushaka ukuntu ukaraba mu maso tugende ariko umenye ko urusenye nakumvika no karaba agira vuba tugende gira vuba ubwo urahita usohokana iryo gare inkoko zo ndumva ariko twanajyana n'igare ryonyine nawe waba urusenye gira vuba ko watinze wabangukana iryo gare tukagenda ko mbona amasaha agiye uko kimeze ukuntu kiba kigenda bayikiseka uga mu maso niba wumva uyu ugifite igare warikije igare se siriri mu nzu rero ko batari kwibyo ryane uyu igare riri mu nzu rizane kuri bari kwibye pe ntacyo mbona hano ne igare ntari hari bari twaye rwose singaye n'amapinano bari nyushije singaye kandi naherekanye mbibona nkajyana niwe wari kurya umunyenga wigeze kuri sohora singaye amapine yewe gadata we uzi kubanza barijyanye yewe nta kundi wabigenza ute yapfuye none babagore bari urabareka bakarya nyine none wabigenza ute ko bamenyereye kurya badakora badahiga reka dupfe kujyana inkoko akareka yena napanze gare kari yo tugomba kujyana inkoko nayo navuze ati ndazisiga ejo wundi wenda nibaza kufatira mituweli mite nzigurisha nishyure mituweli mbishyuriye mituweli mubone uko muzajya mwivuza ku gihe none ni gare bararijyanye tayari rero bazadushimikana bikwikura kore sanki Imana ibirimo